Katabarwa, ngwino hano nkubwire mwana. Wowe nkubaze akantu mwihuse. Niba umeze nk'umuntu wataye umutwe we, bimeze bite? Hari utuntu ndimo nibaza guhera mu gitondo kugeza n'izi saha. Nkurikije ubukene buri nk'utu 100,000 barimo. Kuri kiwerewere mwa, 100,000? 100,000. 100,000 gutya, imbumbe ukabitoragura? 100 rifunze rwose y'amanyarwanda. 100,000, kanywereka, wafata 50,000 ukaguramo 50, wakodeshamo inzu, urumva? Hanyuma Utararya. Hanyuma kuri iki gicucu mwana, 100,000. Sawa, nkukomeza, njye nabanza kurya kuko ndashonje. Ese 100,000 se wabiryamo 100,000? Njye nakubwiye ko mfite inzara, ntiwabyibushe. Njye nabanza kurya ngo ntacyo mbwira, njya kubwira n'ibindi byanjye. Kankwereke, cya mbere cyo ngenda ndamutse noraguye amafaranga 100,000, 100,000 nagenda nkaguramo amabase, intebe zo mu nzu, urumva? Mbega tu nkatangira kubureba ukuntu nakubakamo akantu k'akazu, urumva? Hakuriye ikigori. None se wagura amabase n'intebe utarubaka inzu? Ahubwo wabanza kubaka inzu, ukabona ibyo ukabigura nyuma. Assalamu alaikum wa Amafaranga 100,000 urimo urabyumva ukuntu angana? 100 se warenze icyumweru uyarya? 100 se warenze icyumweru uyarya? Ah, 100,000, ariko kubyumva ngo ni amafaranga 100,000, ibaba we, si nkwaya amakakanya. Ndakubwira, ahubwo reka nkugire inama wowe ukuntu wabigenza. 100,000 waguramo moto cyangwa se 100 ntabwo yaba. Wowe uri kugira inama umuntu ukurusha ubwenge, ahubwo mvuga ngo ngira inama, ahubwo njye nkugira inama. Aho uzi kuri ikigoryi, waguramo moto, iyo moto n'ubundi yakunguka andi mafaranga arenze ibindi 100,000, uri kubyumva? Moto y'100 wayibona? Moto yagutunga mwana. Ntabwo Ukazagiza. yagutunga rwose, we nta bwenge ugira. Moto se yakumara iki? Njye nta bwenge ngira? Ntabwo. Kuri ikiwerewere mwana. Umuntu muzima yamuha 100,000 ngatekereje ubuze n'ibindi bintu bizima watekereza ngo moto mwana. Uri ikigoryi, moto yagutunga ikagutungira n'umuryango we niba utanunanabizi. Moto y'100 sibaho, moto y'100 yagutungira? Moto y'100 yagutungira hageze. Kuri kimaranwa. Ziba mwana. Nari Ibintu nzi biri kuvuga. gutekereza yo komana. Uri ikiwerewere gusa. Cyane yagenze ndabona, ariko moto. Uri ikigoryi mwana, ujya ufokasinga ku kintu kizima. Ukavuga ukavugana moto, upfa kuvuga umwaka. Imyaka? Umwaka natunga umuryango wawe, urya neza, wambara neza, uba heza, byose Reba mbimara. ariko aho siko n'abandi mwana rero uzajya uvuga n'akantu nurangiza nukanansuzuka. Ariko byo wahagurutse ubundi tukavuga. Ziba tuhamagurutse se, urabona nahagurutse, urabona nahagurutse. Sawa, naribi. Mwenyewe naribi. Mwiriwe, mwiriwe. Kise cyo kivuye wose ushaka icyama. Byagenze bite se? Hari ugutabaje se? Sha, uravugana n'abantu bahagaze wowe wicaye. Ibyo tubireke. Hari uwo guhamagaje, hari ugutabaje. None ahantu bacuruza amayinite hafi aha ngaha, ngo ushaka kugura Amayinite? Amayinite. Ye, amayinite hano se niwe uje kugura amayinite? Hano twebwe tubonyemo abajenti ko mwagiye muna mani we, nta nubwo ureba ukabona abantu uje kubaza amayinite bayo. Oya, yareka kumubaza ngo mubwire bya bindi, mubwire twa turi kuvuga. Mwana rata, reka manze nkubwire, iki kintu ni ikimara, kimeze nk'ikintu cya promotion. Oya, mubwire ikimara cyo. Kabwe Ni wowe inkuru kimara. inkuru wa Mubwire. Mwana, Mubwire kandi ibyo nawe ushaka. usigaye mbona utuzuye. Utapfa ubusa. Ziba Oya, se, ntacyo, reka tumubaze dusobanurire. Oya, umva rata, igicucu ngo cyafata amafaranga Wabanje 100,000. kumva umuntu Umva, ukabona- ngo 100,000 ngo cyabifata ngo kikabigira ute, ngo kikaguramo ngo ikibundi kirambaje ngo amafaranga 100,000 ngo wabiguramo iki? Urumva, ndarubwirana, amafaranga 100,000 wabanza ukagira ute, wakodesha inzu cyangwa se ukaba wanaguramo moto, ngo wapi, ngo mu Inzu niba 100,000 nyifite, inzu niba ngo cyabanza ngo inzu kikarya ngo niba kikana nyifite, inzu niba nyifite. Hanyuma se None se mwe muretse ayo mafaranga se murayafite? Byibura njye nkwereke uburyo ngabanya abantu amafaranga neza. Amafaranga. Amafaranga. She's what? She's pregnant. Nyine amafaranga ako yavugaga ngo aramutse abaye ayatuye. Ye? Ayatuye. Hakuzi ko mwataye ubwenge koko. Numvaga mushwana, muri gutukana, mupfa amafaranga, ngira ngo muranayafite. She's Abantu nkamwe, utize ubwenge undi byibura ngo amugire n'inama. Apostle, we hear of this. Ayi nka data. Uzi kuri ikigoryi mwa igicucu gakuru, nari nzi yuko nawe ushobora kuba ufiteho akenge, ariko nsanze nawe umeze nk'iki kiwerewere. Umugabo ungana nk'uyu. Kakora ibiri twimbwa Umva, buretse. Buretse nawe na bene wanyu. Nawe ungana utyo n'ubwenge uzi uwarebye mu mutwe yabona ufite ubwenge, ariko ndebe wowe ukuntu ungana, nawe reba ukuntu ungana, mugapfa n'amafaranga mudafite. Ampaye nka data. Mamadou man, Dinobu. Nari nzi ko ari wowe kigoryi, none iki cyo ni ikimara kikurenze, do kirebe. Gira uti stupid. Komana, iki nicyo bajya bita débile, umuntu kijya Igicucu bavuga nyine ngo ni kiwewe. mama débile. Uri ikigoryi mwana. Mama débile. Uri ikigoryi. Mama Mama yitwa mama débile. Wowe kuri igicucu. Urifata ukaza ukadutuka gwe turimo turakubaza. Abantu babiri b'abagabo. Abantu b'abagabo wakimara. None akana. Apostle, we have this. Kiwerewere wawe. Ubwira abantu. Ewe. Ewe. Kogasa. Uzajya umenya yuko njye mfite ijambo. Ijambo se urifite? Reba uruntu rufite ijambo hasi, wowe wagirira ijambo mwana. Reba hoya, banza uri banza wumve nawe uri. Gashaka no kurwana natwe. Reba ariko Ikiwerewe wese njye nahita ngira Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ariko utugabo tugufi koko. Uyu nguyu ari kujya ubwenge hagiye umusatsi, dore kino gisatsi. Mwana, ubundi ibi bisatsi koko. Koko. Niyo mpamvu ate ura harimo igikoma. Igikoma cyoroshye se. Ka buyi buyi buyi. Yo. And in my children, that's what I Ongeraho meant. katagira ubwenge. Urumva. Uraza ubaza. Basa nababaza, ntabwo umwana wanjye ikodesha. Inzu na bene wanyu wanjije, uri kuza kutubaza inzu hano, urabona turi abaranga b'inzu. Ntangijije inzu, inzu wanjye wari we wanjye. Ibi nabyo barazana ibigoye, bikazana ibigori ndorera. Ko bavuga ibigondamye imihoro itarakaramwa. Akundi mwe muke muturuka. Mba reka mbabwire, rebera nk'aka reba ukuntu kameze. Ubu se uwaguha inzu ya? Kenyera duhangane wagasoma. I meant, I really meant what I'm Ibi rero Jewe, wanabikora. jewe, jewe. Reka nkubwire, nahita nkukanja kanja mani. Urashaka kundabura, ndababaza inzu, wowe ukazana n'ibi ngo ufite umunwa haturira, ariko ni wowe ubarushije umunwa. Reka, abantu nkamwe n'ubundi bagira umunwa. Reka nyumve nk'iki kigoryi, turi abaranga b'inzu, muraza kuturangisha harusoni, dore ukuntu kaba Ko kareba. numva witereye hejuru aho, ubundi aka kantu mu bantu, aka kantu murazi? Ntabwo tukizi, ariko se wovuye? Nyine ngiye nari nje kubarangiza inzu. Turi abaranga se? Wazibye umuntu akarakora kubona amafaranga. Nawe zibe. Ndabuzi, ubuntu nkamwe bugira amahane. Uretse rero mbabwire. Babwire batamuvandi, babwire. Ndashaka kukubwira ngo Babwire. si turi abaranga Kabwirwa bawe. inkuru mbe wagegeraho. Ariko nawe urasa. Mamadou man, Dinobu, 15 years. Nkawe wundi ufite indi foromye nk'indi bayikiko, Cyangwa se kera abantu ukagira umutwe ruforomye nka mpande eshatu z'ikariso, ukagira umunwa wagira ngo ni umugono w'ivide waki mara, wowe uraza ubwo yewe wakigakubitwe n'itagira amaso wanjye akazi. Uvuze ngo mujye. Kamaze umbwize. Uyu muhirimbiri. Gahirimbare na nyoko kamwubwire wantuza we. Mbona gahirimbane. Muraze. Ziba n'indi foromye nk'indi bayikiko togasaguza wambwa. We gahirimbane na so mu myumbati mupinda. Ariko nk'ibi ngibi biteye bituruka he mwana? Nanjye numbaze, noneho sinzi ahantu abantu bari kuva nyine. Waraza utubaza inzu hano ni mu biryo wangegera wajye. You will end up in my Ah, children, wundi, that's wari what I uretse- meant. uretse- I really meant Nawe what rero I'm shawe, reka nkubwire. Gashauri bw'umurizo we. Uretse manze nkubaze, wari utuye he? Ako mwana mwana. Oya, wari usanzwe utuye he? Ntuye hano. Ushaka no kunkubita njyewe? Itonde mwa, mushaka no Umva. kurwana. Ariko umva, ariko baye banza mva nawe rero, umva tukubwire tuze. Tukubwire, umva. Habwirwa inkuru mbi nawe urukumva neza, urumva Ariko neza. ubundi nkaka. Akuziba wowe igicucu, wogira ubwo mu bwenge wowe aba Wowe uratekereza. sete vite. Mujye mureke njye Uretse banza oya, banza wumve aka ngaka ngo kari gatuye he mu biryo. Uyu yaratuye. Avuze ngo mu Gatenga yaratuye, ntabwo watura mu Gatenga. Yego rata. Ntabwo watera mu Gatenga ngo n'ubundi ngo Nguhaye se? Hari umuntu uyigusabye wowe? Ariko ubundi wowe wapfa. Ah, nawe. Uyu watuye. Ubundi wowe utuye he? Utuye. Aho ntuye ntiwashinzwe. N'uyu nawe ni mu Gatenga hamwe mu Njami. Gatenga uri wanyu. Mu Gatenga. Gatenga na bene wanyu wakimara. 15 years. Nkayo mva nkubwire wanuza. Harya ngo wabazaga iki ngo tukigure? Wabazaga iki ngo tukigure? N'ibyisi wagira ngo ni amaso y'abarakorera abazima. Nubwo badatinya nyine. Ahubwo banza urebe ujya ureshya, banza urebe. Nikaze hano, nikaze hano. Uretse kunda inyuma. Nitwaga ubugabo nk'ubu ngubu bwaga. Ureshya nk'ifoto. Ariko se umuntu ufupi rero sasa wowe. Mamadou man, Dinobu, 15 years. Ubugambo bworoshye, siko bafite amagambo. Wazibye. Do garuka tugabanya akavuyo. You will end up in my daughter, that's what I meant. I really meant what I'm saying. Hasi wajya ugenda gake sha. Wowe ubu ngubu uyu uramuruta, uyu uramuruta. Ureka nisuhurize. Wagabanya tuza. Wowe mbona uri umuntu usuhuza abantu mwana. Urabona ari nde wagusuhuza? Wajya gusuhuza ingagi muri parike ko zirimo. Mamadou man, Dinobu, 15 years. Wigira ikibazo. Nyegera. Ugira ubwenge wowe. Waretse umukobwa akanyegera. Baraka, uraho. Abantu mẹ́rìndínlógún, 16 years. Mudusanga hano twigendera, mugabanye amagambo twumvikane cyangwa tutari. Igisambo ni ndawa. N'umupfumu. N'umupfumu. Reba ingagi n'ingurube byahuye. Namwe mwirebe. Sosi irimo. Ingagi n'ingurube. Ingagi ninde, ingurube ninde? Tudukize hagati. Ingagi ni umukobwa, ingurube ni umuhungu, ingurube ni Urabona yangu ingurube ni nziza. Ingagi barazitura. Oya, ingurube uratinya ukamwita ingurube, uyu nguyu uzi agasozi kayo. Iyi ni yayindi ya kera, zimwe zari imitwe, ntabwo ari iby'ubu Ushikura barya. ingurube sha. Uyu ureka nkubwire, uyu yabaye ingurube nahita mva ku nyama. Ceceka ingagi ivuga. Ceceka ingagi. Aha, mureke ingagi ivuge, mugireke ingagi ibanze ivuge. Vuga sha.